Gaha, ariko wari waranyambuye. Bro, njye aka kanya nahita mpamagara leta. Bro, nari nyitijeho gatoya. Bureka bro, ibyanjye nawe bizasubirwamo. Uyu munsi ndashaka ko dukora ikintu gikomeye. Ndakumva kabisa. Iki kintu kandi kiraduhindurira ubuzima. Ndakumva. Byanagenda neza tukanubaka na etaje. Yego. Nawe ukazana akamwenyu nk'abandi bana. Birakwiye tubikore. Iki kintu ndi kuvuga ngira ngo urakizi. Wapi nyine gaha, mbwira tu. Ariko uri umusazi, igihe cyose nahiriye mvuga ibintu navuze ntabwo wigeze ubyumva. None gaha, nari kumenya ari igiki? Wikirizaga iki se niba utakizi? None se nari guhakana? Ntabwo wari guhakana, yego, ariko wari kumbaza icyo ari cyo. Oh, ni iki se? Tugiye kwiba Zimbabwe. Ndabyumva. Turiba amasimukadi, nabonye umu ayiti hakinga mu password. Nyuma na nyuma nkaba ngiye kurya mayoneze. Injiji. Ngiye kurya inkoko, ngiye kurya ipirawu. Okay, muri make stock y'ibiryo byose ntariye. Burya ndabibonye koko imfubyi mu mfuruka. Gute se? Ibyo se si ibintu? Yego ni ibintu, ariko banza ureke n'iby'akagarara bibanze bivemo. Nibyo pe, reka tubireke bibanze bivemo. Si ubwo akazi uragashoboye cyangwa? Si ubwo waranyibagiwe? Yego nyine nari maze iminsi, ariko humura ndimo neza. Ntabyemezwa n'iki? Maze igihe nkorera amahugurwa muri karitsiye yanyu. Hariya hari aba bameze gutya, ushobora kubiba bagahita bagukubita deduwa zo mu maso. Nta rugi muherutse kubura? Sha nyine bro, twagize ibyago nyine bararwiba. Bro, watwibye urugi. Ariko nasizeho amapata. Wowe utu nawe amapata arakinga. Gaha, ariko wari waranyambuye. Bro, njye aka kanya nahita mpamagara leta. Bro, nari nyitijeho gatoya. Bureka bro, ibyanjye nawe bizasubirwamo. Nyihanganira ni ukuri. Bureka bro, hari n'igihe imisiyo tugiye mutanahana. Ubwo ushatse kuvuga iki? Ibyo tubireke tuvuge ibitwungura. Salama basa. Salama wowe. Uretse akarere ka Nyaruguru kaba mu yihe ntara? Akarere ka Nyaruguru kaba mu yihe ntara? Injiji gusa, ubu nangwenye gutya n'urutwe rungana gutya utazana akarere ka Nyaruguru kaba. Ihangane rwose nsobanurire. Nyine akarere ka Nyaruguru kaba mu majyaruguru, se nta nubwo ubyumvamo akantu ka ruguru ruguru? Kandi njye nakekaga kari mu majyepfo. Ese we nta nubwo utekereza, bari kuba barakise Nyarugepfo. Uretse ko ufite telefone nini, njye nkaba mfite ntoya, wandebeye kuri map. Urayirebera imbere, igenda, twebwe turahuze. Imbwa gusa. Ubu ngubu munyumviye ubusa. Wabonye uwa mbere araducitse tayari, ubu ndongeye ndaburaye. Agucita? Hejuru yawe ndetse ntabwo ariwe wazanye sisiteme yo kwiba simukadi, ubu se bigenze bite? None se uriya nawe washakaga kumwiba? Gushaka ko tumwiba nyine. None se ubundi tuvugishije ukuri, uriya uri kubona kuri simukadi haba hariho amafaranga? Ubibwiwe n'iki se wo uriho? Ariko hagati aho yaranayifite no mu ntoki, ntabwo ari kubona uburyo Ariko ibyo yakora. we ntabwo byakurebaga, n'igihe byarebaga we wambwiye ngo tuyibe, kwiba birananira. Noneho wari kubishobora? Ari kubishobora nyine. Ariko wanamungane nabonye ukozeho ikarita, sibye no kukunanira. Nese ubwo ko nakwibye iyawe duhagararanye, ubwo iyo uriya wari uri kure niyo ntari kubasha kwiba? Ok, tugende tumugireho, n'ubundi ntabwo yari yajya kure. Tugende. Kujyana wa mugabo. Hama hamwe, hama hamwe wowe, ubundi iyi si itaragukaranga ibikiri kugushakira ibirungo, ubundi we n'uriya mupfuye iki? Ese mwavuga muko munkuruye? Telefone yanjye barayibye, ni ukuri kw'Imana. Ntabwo mubonye amanuka aha ngaha. We tuza, we guma hamwe, we guma hamwe, umuntu ibyo ndi kumubwira si byo ra? Byo kabisa. We guma hamwe, uriya bamwita Nzaruhahire, yagiye kuriya ntiwabona kimubonye. Ni mwene ngango. Umva, uriya ni mwene ngango wa danje, ahubwo wewe ndaje muguhamagarire, ubundi humura umuzigo wawe uragaruka, tujye ku ruhande gato. Reka tumuhamagare. Wowe tuza, Turaje. wowe tuza, Uriya wowe turaziranye tuza. n'igisambo Si telefone bagutwaye ako si ka kabiriti kiwera shakara niyo wanakabura nari guma aho ngaho gato. Cyanzaruhahira. Urakibonye, urakibonye. Hamagara. Mbwa gusa. Ndamanza mufasha. Yego, ndakumva. Mwana, bite byawe ko wibye boro zacu? Niko wowe kuri kuvogera iseta yacu. Mwari mwayibariye se? Yego nyine, iyo phone twari twayiteye imibare. Mwayiteye imibare ryarira? Maze isaha yose n'igice nayiregeye. Aho njye nari maze amasaha 2 mfashe umwanzuro wo kuyiba. Genda mwana, udatuma tubipfa, ubundi uri hehe? Ahubwo murebe uwo muntu ingofero yambaye nawe muyinyibire. Ako mwana, ubundi urwaye mu mutwe? Ndi muzima bro. Okay, ibintu ni bibiri, phone urayizana cyangwa nguteze nyirayo. Ehe, ni umuneza kuko ni umuneza twese turayihomba, kandi urabizi nta nkuko iruka. Ariko urabizi sha, reka nkoreshe imbaraga. Gumya, gumya, gumya. Wampaye phone yacu. Ubundi mwebwe hari telefone mwamaye? Iriya yacu watse uriya mugabo. Mutuze rero, ibintu byose si imbaraga, kandi nababwiye ko nta nkuko iruka. Iriya phone yari iyanjye naseka. None se ubona kaka kayobe ko yari iyacu? Iriya telefone twamaze amasaha 2 n'iminota 68 tuyipangira, urangije uraza urayicapuza. Yego de flash we, ngaho shyira ahangaha. Zana phone yacu. Gira vuba, ndavuga rimwe, kabiri, gatatu, wateretse ahangaha. Asiki, ngaho ni mu Rwanda. Buriya twebwe turindwanye, ntuzatumenyere rwana. Wese warwanya. Fata urugi, afate batiri, mfate igitanda, bihite birangira. Tuza wa nyanja we, tuza. Nta bya batiri, nta by'igitanda. Mu mbabare hano twese turi batatu, buri wese tugende ashaka akazigo kiwe, tuze tugateranya n'aka kazigo dufite, ubundi turye boro. Buri Ibyo ndi wese kuvuga ntabwo ari yiwe, byo. buri wese Ibyo ndi yiwe. kuvuga ntabwo ari byo. Nibyo. Ngaho jya imbere tugende wa nyanja. Ninde nyanja wa mondo? Jya imbere tugende wa mumbwete. Urabizi neza hano se aba? Nako hano niho haba abantu, ubwo ngwino duce hano.